Ubuzima ni iki? Ubuzima biterwa n'ububamo, nicyo gisobanuro cy'ubuzima. Ubuzima ni iki? Ngo ubuzima buterwa n'ububamo. Iya rebe, hari ubibuka bakubaza ati: "Ubuzima ni iki?" Ati: "Ubuzima nta gisobanuro bufite, ubundi ubuzima buterwa n'ububamo." Hatazagira ukubeshya ati ni inkuru ndende. Coffee? Tugwikawa ni filime yacu, nuko tuyitangiye. Barakwereka hari akagabo kari kari hano, ukurikire mbaha ijambo. Nubwo yatwika gute bigira igiciro. Ni umusore ari hakuno aratuganira n'umuhanzi. Hano imbere hari agafoto gahari, kwerekana umugore usa nk'uri muri studio, bari kumwereka hano turirimba aya manota muri studio. Tuve hano tugaruke yitwa Magaripta City, ni muri Pune, turacyari mu Buhinde. Nakubwiye ngo filime z'ubwenge zitangira gahoro, ubona ibintu utari kubibona neza, ariko iyo nagafashemo nta mayobera akavamo. Umugabo avuye hariya w'impumyi, tuvuyeho tugaruke hakuno. Hari undi waje hano. Urebe filime witonze, uraza gusobanukirwa. Iyo urebe umugabo yaje hakuno, uramubona, ariko uyu mugore ni umuhitinzi we. Hasi iyi filime abantu bose bayirimo ni abahitinzi, bamwita Tabu. Uriya mugore aratwika. Yeah. Hano bari kureba agafilime, ati: "Ndagutegereje iteka, unzanira amahoro." Ni agafilime bari kureba. Nakubwiye ngo iyi filime muri filime zose wabonye nyirabinoza. Bari kureba akaririmbo hano, ni muze hari kwireba, ni filime yakinaga kera. Yewe, narazikinnye. Kureba hano. Where are you, Pramod? Hari uwo muntu wakomatse ngo "Love from Denmark", love from Burundi imwe ya Kadafi we. Hari umuntu utanze comment uri muri Denmark. वो हेमलेट भी वहीं का था ना? Ni Hamlet wo muri Denmark, ni umuntu nyine ukomantinze. Urebe, ni umugabo n'umugore bibera hano. Umugore akaza hano mu gikoni, akaza kureba uko yabigenza binoza gake gake. Katurebe filime yacu. Iyo umugore hano arateka neza cyane. Filime ni uku tuyitangiye. We tuza wicare, uraza gusobanukirwa bimeze bite. Aracuranga, numva imiziki nateka n'igiporezo. Iyo chérie Dani ari ku murongo. Hi darling. Bite Dani? अरे सुना, तुम scuba diving जा रही हो? Numvishe ngo uraza ku ukuntu agenda agakura ibintu mu maso. Urebe gusa, uyu munsi yabikuyemo ibyo yajyaga agashyiramo. Ukurikire filime. अरे अभी अभी प्यारा सा चेहरा दिखा, जाने क्या कहूँ पे क्या लिखा। Umusore ameze nk'uri kugenda arunguruka umukobwa we, uri kubona ameze nk'uri kugenda areba mu kadorerwamo hariya. दिल डूबा Yaje hakuno atangira kubacurangira, ni mu karesitora. उस पल से इस Ni umuhanga, ni umuhanzi ubinoza. बेकसूर बेकसूर Eh, eh. नैना दा क्या कसूर, बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या कसूर, बेकसूर बेकसूर। Katorore. दिल तू बता रे, नैना दा क्या कसूर, बेकसूर बेकसूर। Katorore. नैना दा क्या Umukobwa arareba, umusore araririmba. बेकसूर। Kuriya umuntu hari ukuntu aba afite impano utitaye ngo ese arareba ntareba. Ubundi hari abareba amaso yapfiriye ubusa, yahombeye. N'aya yanjye akayanjye areba filime byibura nkazibagezaho. Muri resitora wa mugabo twabonye ufite umugore, uyu mugabo yahoze akina amafilime, twamubonye we n'umugore amubwira: "Tuzanshakire ukuntu nanjye najya nkina filime." Ni umusaza uzi yaje kureba umwana ufite impano hano. Too good. Thank you, sir. Ewana, urarenze. बड़ा star बनेगा। Uyu musore azaba icyamamare, genda bibabwiye. है तुम्हारे पास Ufite impano जो सबको नहीं मिलता। Ntabwo ari buri muntu ufite impano. Sir, आपकी आवाज वो actor Pramod Sinha. Muzehe, ijwi ryawe ko rimeze nk'irya Pramod Sinha. Pramod Sinha को तुम जानते? Pramod Sinha uramuzi? बचपन में दूरदर्शन में फिल्में देखी हैं उनकी। Nkiri umwana namurebaga kuri televiziyo. दाता। Afite filime yitwa Anadata. सुने, कमाल। Yari afite indirimbo nziza. यार, गले मिलो। Ngwino unyambire shawo, ni njyewe wakinaga filime. Uyu musore ataraba impumyi ngo yari azi n'umukinnyi wa filime, yumvishe ijwi rye ararimenya. Uriya musaza yakinaga amafilime kera, yari umuhitinzi. 4000 मिले tips में। Uyu munsi bagoye tip y'4000 by'amarupi, ni amafaranga menshi. अब 2 लाख इकट्ठा और मैं लंदन चला जाऊँ। Amafaranga yose nkoreye ndayabika kugira ngo ndebe ko nzuzuza miliyoni 2, nkaba nabasha kujya kwivuza mu Bwongereza. Umusore ngo niyuzuza miliyoni 2 byibura azajya kwivuza mu Bwongereza. Avayo. Hano hari icyana kiba kimunekaneka, kimuhengereza. Umusore ari kuzamuka yataye rinete, ahita agaruka yihuse arazitoragura. We, cyana kiramureba. Uyu musore afite udukorwa kuri umuntu akaba yagira ngo ni muzima, arareba nanone ukongera ukabona ni impumi. Turashize. Umusore yajana akashe. हाय। Riti. तुम जल्दी आ गए। Kuzindutse. Massage करने आ गया। Nari nje kuba nkora imyitozo, zindukiye kuri ya resitora. Guide me. Yeah. Nyobora, nyobora, urebe. The alley. Amuzana muri resitora. Umusore kunyura ku ndorerwamo arabanza arireba nimba afite fraîcheur. Murabibonye we, kugera hano nanone aragwa. Uyu musore sasa aracanganye, afite utuntu yikora ukaba wagira ngo arareba, ariko buriya nanone hari ukuntu. हजारों बांधे थे धागे पर पाजी Umusore ariko ni umuhanga, nakubwiye ngo turaza gusobanukirwa amayobera yo ni ntayo. है हुआ क्या हमको। Ni iki cyambayeho? इत पल ये दौड़े उत पल ये भागे। Ati umunsi umwe umutima wawe wirukanka, undi munsi ukaba uri gutera cyane. हुआ ये है। Bimeze bite? ये है समझो। Ibiki byambayeho? Hano ruri kumushushanya. दिल दिल के मिलते सांचे और खांचे जो है बनाता ऊपर से जाके Ureba iki? बचना है धूप ना कपूर ना कपूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर। Katururi. दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर ऐ दिल तू बता Oh. रे Baje hakurino. दा क्या कसूर बेकसूर। Umukobwa akomeje kumuba hafi, bamaze kuba inshuti. Acuranga ku kazu n'umukobwa Ewana. दा क्या बेकसूर। Iminsi yaragira icumi, bakaza no kureba na filime. Umukobwa ntatinyuka kujyana ariko Bosco se ntareba filime zanjye nakarazumva. Umusore akagira gutya agakora mu gapaki k'injugu atabanje gukabakaba. Umukobwa akikangura, umusore ni muzima, arareba bite. Uvuye kureba filime, umusore afite ukuntu akareba mu maso hano, yarangiza akireba bayibona sinzi. Akaza hano, nakubwiye ngo turaza gusobanukirwa. Umusore yaje hano atangira gukanda umurya wa piyano. Iya. Iya. Umusore amafaranga barayamuha ku bwinshi kuko akazi akora agakora neza. Ubundi abantu nabonye badatanga tip, ariko mutangiye kugenda mubihugukirwa. Nsigaye mbona rwose nkabona umuntu ngo yaroki ngo nywa agafantiri ya filime yari inejeje. क्या है तेरा नाम दे। Abantu uwo munsi noneho yateguye ijoro bose byo kubafunga ku maso, babyine bafunze ku maso, bumva uko bimera. क्या Ewana, uno musaza asigaye akunda uno musore. मूंद के Akaba ari n'umusore yacuranzemo, abantu ntago bahabura, niho biba byabereye. अंधाधुन बेचारा दिल आज से चल मंडे रात से। Katurori. मेरे दिल के दिल के दिल के भी। Yarabacurangiye kuko ubundi ikikwereka umuhanzi mwiza uzi gucuranga n'abahetsi iyo bibaye ngombwa arabacurangira. Ewana, uriya mwana aracuranga ibintu, wa musaza uzi ukina filime w'icyamamare aba yaje aho byabereye. Uyu musore ahantu yacuranze niho biba byabereye. Katururi. Imbere baba bahashyize agaseke kugira ngo uwumva yishimye amushyiremo udufaranga, amuhe uko yifite. Ariko nanjye ngiye kujya nshyiraho nimero yanjye, buri umwe yitanga uko yifite. Hi niko rebe hari abantu bajya bantumira bakavuga ati Rocky ni karame usobanurira ngahe sha, buriya ingagari nuko zivuga zibwira ni 2,000,000 zonyine, nkaza nkagusobanurira filime itangiye kugeza irangiye iwawe mu nzu turi babiri. Urumva ibiciro ntarabikubise ishoka. Ivuga ibyabaye wa munsi, avuga ati naraje ndacuranga, umugabo yaraje koko yarahansanze, hashize akanya aragenda. Wavuga iki? Bahise bamuha n'ikiraka cyo kuririmba ku kiriyo cy'uriya muntu wapfuye. Abahanzi ubundi bakora akazi kamwe nka ka Satani akiri mu ijuru. Satani ari mu ijuru ngo yari umuhanzi ngo wadanje ndetse yari n'umuhitinzi. Ubwo abahanzi mwese munkurikiye mukora akazi kamwe na ko mwene wayo. Bacuranga mu makwe no mu biriyo, bakaza bakahacuranga kugira ngo umenye ko nta konje bagira abahanzi. Satani kandi nta konje agira. Umusore yaje gucuranga mu Doctor इसको कैसे मालूम? Ariko mu gutarama. Baramubaga. Yabwiwe n'iki ko mfite tatouage y'ikigirwamana Shiva? Buriya nareba tukaba tugiye kuri kubaga umuntu watubonye. Umusore byarangiye batamubaze kubera iryo jambo yavuze. Bityo mbere yararebaga uriya mugore amugurishaga amatike, yajyaga yamugurisha akabona tatouage afite ku kaboko. Ari hano aryamye, yababwiye ati: "Nubwo mugiye kunyica, ngo ngewe nabonye tatouage yenda kuzuza mugore mugiye kunkuramo impyiko." Uyu muntu ararori yaje hano. अगली ट्रेन एक घंटे बाद। Indi gari ya moshi iraza nyuma y'isaha. Wongere uvuze induru urebe ko abari muri gari ya moshi bakumva. Gari ya moshi ifite urusaku iri no kugenda, nta muntu wakumva uyirimo imbere. Urebe turi muri rwa rugo rw'uriya mugore aho nyakwigendera yapfiriye, Pramod Sena. जिगर क्या चीज है, दो kidney A1। Bavuga ati umutima burya nta kamaro ufite, impyiko nizo zirenze. Umwana hano baramuhamagaye, akari ka Kanada ni. जिगर क्या चीज है, दो Ese umurava umaze iki? Piece. Umutima umaze iki ko impyiko ari zo z'ingenzi mu mubiri wacu? Uraza ariko. बस दोस्ती की Ati ubushuti busigaye busaba amafaranga, umuntu kukubera umwanzi ibyo bikazira ubuntu. Ati ubushuti burasabwa kwishyurwa, ariko umwanzi we ntabwo umwishyura, umwanzi we ni ubuntu kumubona. Uyu mutima uri kwiyumvamo icyobo, icyobo cy'umukara. दिल है की गहरी खाई रे। Ati kubera iki uyu mutima uri kwiyumvamo icyobo cy'umukara? Wumve barakinga naho bashimutiye umugore, bashaka miliyoni 10. Urebe iminsi yakomeje kwica, bari kugaporoje. Iyo babaye hamagara ati: "Ah, hari akadeal twagiyeho nigacamo tuzagura icupa." Kumbe bashimuse umuntu hano bose ganiza miliyoni 10 zizaza tu, zizaza. Bari ku kadeal, hari agaporoje bari kwirukaho. Rebe. की गहरी खाई रे। Yeah.